mbanze mbigisha y'ikinyarwanda gice. Mwese muzi ikinyarwanda muracyumva? Hari ikinyarwanda musigaye muvuga ntumva jyewe. Reka akaryo duheraho tubiganire, sibyo? Njya mbona no mu nyandiko maze bihindura icyo umuntu yashakaga kuvuga. Kwandika ngo ntabwo bivuze iki? Ahubwo icyo kiba ari ukuvuga ngo nabwo bivuze byiyongereyeho. Nabwo ariko ntabwo ni ntabwo ni na na ta na a. Mujye muvuga kandi mwandike ntabwo. Iyo uvuga ngo ntabwo nicyo bivuze, biri muri negative, ni uguhakana. Naho iyo uvuze nabwo, nabwo ni irindi jambo, ariko iyo uvuze nabwo ntacyo uvuze, kuko ntabwo iryo jambo ribaho. Keretse niba ari ururimi muhimba. Ikindi abandika hari ibihanze nabyo bivugwa guhereza. Guhereza byavuye he? Ngo namuhereje. Ntabwo bavuga guhereza. Guhereza nibyo mu kiliziya. Ni namuhaye. Yampaye. Arama ntabwo avuga kumpereza. Keretse ari nk'ibyo mu kiliziya nyine, gufata ikintu kagihereza umuntu. Reka nkwereke irindi tandukaniro. Mu Kinyarwanda muzi ko mu muco wacu habamo inka. Nabwo ntabwo ari inka, ni inka. Ni inka. Mwiherereye mujye mubisubiramo mubifate. Inka ntabwo ari inka. Ariko mu Kinyarwanda haba guhana inka. Uvuga namuhaye inka cyangwa yampaye inka. Ntabwo wavuga ngo yampereje inka. Ntafite uko yayiguhereza. Ubwo bivuze kuyiterura inka yose ntabwo umuntu yayiterura. Kumpereza inka ni ukuyiterura yo guhereza, nicyo kinyuranyo. Ntimukajye muvuga rero guhereza. Mujye mubivuga mu kiliziya mwagiye gusenga ku cyumweru. Muvuga ibyo guhereza. Naho ni ukumuha. Namuhaye inka. Yampaye inka. Ntabwo wavuga ngo yampereje inka cyangwa namuhereje inka. Urumva? Muranyumva? Bigira icyo bibahinduraho. Murica ndaza kubigeraho nabyo. Naho murangiza ururimi rwacu. Kandi ni bya bindi byavuzwe hano by'umurage. Mu murage habamo ibintu byinshi. Habamo imico itandukanye, habamo noneho n'ururimi. Ikindi nacyo abantu bakwiye kujya bamenya aho bitandukanira.
mururimi rw'icyongereza habamo to finish na to conclude. Abazi icyongereza murabizi, ni amagambo abiri atandukanye. Hanyuma rero mwarabihinduye bivanga byose, ubu ikintu cyose ni nashoje, ikintu cyose ni ugusoza. Kuko harimo rero ayo magambo abiri atandukanye. Iyo uvuze ngo iyo akazi gakozwe kakagera aho kagarukiraga, uvuga ko akazi karangiye. Akazi karangiye, karangira amasaha ya nawe. Ntabwo ngo gasozwa amasaha ya nawe, ngo karangiye isaha. Mujye mutandukanya rero gusoza ikintu no kurangiza ikintu. Turumvikana? Icyo mbivugira ni ibintu bibiri. Njye mbisoma no mu nyandiko. Ubundi iyo utavuze ururimi neza, icyo umuntu yasomye, nk'abazi ikinyarwanda, kiba gitandukanye n'icyo umuntu yashakaga kuvuga. Kuko unyandikiye wagombaga kuvuga ntabwo, ukandika ntabwo, njye nsoma nabwo. Nabwo na ntabwo biratandukanye, ntabwo mba numva icyo wavugaga. Icya kabiri mbivugiraga ni bya bindi umuco tugira dushaka kunoza, kuwuteza imbere uko bikwiye. Wa murage bikaba umurage nyine tubumbatira tugateza imbere. Ibyo byose nibyo abakorerabushake cyangwa abakoranabushake nkamwe, urubyiruko rurarerwa, rurakura. Ugomba kurerwa rero unyura mu maboko y'ababyeyi cyangwa y'abarimu mu ishuri cyangwa y'igihugu kiguteza imbere muri ibyo byose no mu murage. Umurage w'umuco cyangwa urimo umuco, harimo indimi n'ibindi. Ariko byinshi rero aho bituruka ngira ngo ni abantu benshi babaye hanze. Ubu Ikinyarwanda gisigaye gikubiyemo indimi nyinshi. Wabaye Bugande avangamo Ikigande, wabaye Burundi avangamo Ikirundi, wabaye muri Congo sinzi ibyo avangamo. Wabaye muri Tanzania avangamo Swahili. Izo ndimi tuize hanze cyangwa tuzi ni nziza, tujye tuzivuga, ariko tuzivuge nazo nkazo. Nitugera ku Kinyarwanda tuvuge Ikinyarwanda, sibyo? Keretse babandi babastari bagira ururimi rwabo
yaba bifitiye uburenganzira bashobora kuvangamo ibyo bashaka ariko ukamenya ngo n'ibyo abastar twese rero ntabwo dufite ayo mahirwe yo kuba abastar twe dushaka kuvuga ibintu uko bikwiye kuba bimeze